Ndagusuhuje nguhaye ikaze nanone kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vide Frank nkuko mumaze kubimenyera ikaze kuri mwese abadukurikirana gatanu kuri gatanu ndizera ko muri amahoro abumva ikinyarwanda hakurya hane murenge Kisoro Kabare ndetse na hano hakurya muri East Africa ibihugu duturanye mu Burundi muri aho abashinga ntahe mwese Uwiteka akomeza bane namwe kandi ndabakunda cyane reka noneho mbaramburira amakuru mbazaniye none hayihutirwa cyane atariho ivumbi iyo tubabwiye amakuru atariho ivumbi nuko tubari kwebwe twayamenye mbere y'abandi kugira ngo tuyabagezeho kandi ni nayo mpamvu dukomeza kubana turi benshi kugira ngo dukomeze twirebere amakuru reka turebe mu Burusiya Minisitiri w'Ingabo uzwi ku izina rya Sergei Shoigu niki atangaje ku ntambara ku ntambara barimo muri Ukraine uyu mugabo azindutse atangaza avuga yuko hashize iminsi myinshi cyane mu bice bya Luhansk ndetse na Donetsk hari intambara ikakaye cyane ndetse ku ruhande rwabo nabo bavugaga ko itigeze iborohera habe na gatoya ariko kandi ku ruhande rwa Ukraine ho yaragoranye cyane kuko babuze ibintu byinshi imbunda ndetse n'abasirikare barabatakaza batagira uko bangana ikindi cya kabiri yashatse kuvugaho kandi ari nacyo cy'ingenzi yasobanuye neza ukuntu hashize iminsi abantu benshi ndetse n'amahanga n'indi miryango iharanira uburenganzira bwa muntu irimo ibasaba kugira ngo bagerageze bacogoze bagendeshe gakeya ku ntambara noneho abaturage bari hano hantu Luhansk ndetse na Donetsk bashaka ukuntu bakwibusanya bakava muri bino bice bakareba ahandi hantu baba bahungiye bitewe n'intambara ihari ndetse ikomeje koreka cyane haba ku ruhande rwa Ukraine ndetse n'Uburusiya bose bakaba bari kuhatakariza ingabo ndetse rimwe na rimwe n'abaturage nabo bakabigenderamo kandi bitari ngombwa ko abaturage baba bari kugwa muri iyi mirwano ubu rero uyu Minisitiri w'Ingabo akaba yatangajeho afite byinshi avuze ariko icy'ingenzi yavuze ko bifuje kugira ngo babe batanze agahenge aba bantu batuye muri bino bice mbabwiye haruguru kugira ngo barebe ukuntu baba bibusanyije bave muri ako gace ngo ubundi n'imbunda zambikane ingabo zambikane ngo uzarusha undi imbaraga niwe uzatwara ibi bice barimo barwaniramo turabibutsa ko ibi bice Luhansk na Donetsk byigeze biterwaho cyane amabombe intambara igitangira ku itariki 24 z'ukwezi kwa kabiri 2022 ariko kandi bakubitagamo ibibombe bakabinaga ku mazu ndetse no mu bice bimwe byari birimo ingabo z'abanya-Ukraine kugeza ubwo baharasaga bari bataraba kuhafata nkuko ibinyamakuru bimwe bigenda bikwirakwiza ibihuha bigenda bibivuga ndetse haba harimo na fanatisme tutanibagiwe n'abantu benshi barimo gufana izi ntambara umwe ugasanga n'umufana wa Ukraine undi n'Uburusiya mbega basa n'abari kogeza umupira dusanzwe tuzi mu mastade noneho bigeze aho ngaho icyo nashatse kugira ngo nkubwire nuko intambara yakomeje muri bino bice gakomeza iba nyinshi ingabo ziharwanira cyane ndetse habuze ku ruhande rw'Uburusiya kugira ngo bufate iki gice cya Luhansk cyose cyangwa cya Donetsk ahubwo bagakomeza buri ruhande rufiteho igice n'urundi rufiteho igice kugeza ubu rero Uburusiya bwo bwatangaje impamvu butigeze bukoresha imbaraga z'umurengera kugira ngo bufate ibi bice nuko harimo abaturage baba muri bino bice bafunze imitwe ntabwo bajya bumva intambara ibabera hafi cyane hafi mu mago bakumva amasasu araturika ariko ntibashaka guhunga aba bantu ntabwo ntabwo Minisitiri yavuze ko aba bantu batajya basobanukirwa neza ukuntu bateye ngo ntabwo bajya bumva kandi baba bababwiye ko bagomba kuva muri ibyo bice ariko bakanga ukabona ko ahubwo n'ingabo z'abanya-Ukraine zikabihishamo kubera ko baziranye cyane rimwe na rimwe ugasanga izo ngabo ziva muri abo baturage zijya gutera ku birindiro by'Abarusiya ariko kandi bavuze yuko mbere yuko bagiye kuba bahagazemo gatoya gukomeza kurasanya n'abanya-Ukraine bagiye kubanza gukora ikintu kimeze nk'umukwabo muri ibyo bice byose birimo abaturage kugira ngo noneho babanze bamenye neza
uko abayi bagiye kureka bakabanza kugenda cyangwa bakimuka muri ibyo bice atarimo abasirikare ba Ukraine, ati kuko bamaze kumenya ko bakoresha amayeri menshi yo kugenda bihisha mu baturage, ndetse rimwe na rimwe ugasanga n'abaturage nabo babahaye imbunda, ukabona rimwe na rimwe bararasa n'abasirikare b'Uburusiya kandi batari bazi ko ari abasirikare. Ati niyo mpamvu rero twahisemo kugira ngo turebe ukuntu twaba duhagaritsemo intambara muri ibyo bice bibiri, ahandi h'intambara irakomeza, ntabwo tuyihagaritse intambara hariho hose. Ati kandi ndagira ngo mbibutse iyi ntambara ya Ukraine turimo turwana, nta munsi fatizo twigeze dushiraho kugira ngo tuvuge ati iyi niwo munsi wa nyuma tuzahagarikira intambara. Ati ibyo ngibyo abantu babitubazaga banabyibaza, uyu ni minisitiri w'ingabo, iyo avuze buriya nibyo aba yatumwe na shebuja ari we Putin. Aravuga ati nta munsi uri deadline tuzahagarikiraho intambara. Ati kereka tuzaba tugeze kuri ibyo ngibyo twifuza, kugira ngo turenganure abaturage bari hariya bazira ubusa, ndetse na bino bice tubigaruremo umutekano. Bo ntibanemera ko ari intambara, ahubwo babwita ko ari umukwabo wo kugira ngo bashire abanya-Ukraine ku murongo. Reka twihute rero noneho tunarebe icyo nanone yavuze ku bantu, ku ngabo ziri muri iyi ntambara zaje zihishe ndetse zikaba zirimo. Nibyo noneho tugiye kuvuga noneho nyuma. Ibyari iby'ingenzi nibyo ngibyo mbabwiye ibyo yavuze. Yagarutse kuri Mariupol, aravuga ati nyamara amahanga agaragara ko adashyigikiye iyi ntambara, ariko iyi ntambara mu by'ukuri barayishyigikiye. Ati batayishyigikiye ntabwo bagombye no kuba birirwa bohereza imbunda zitagira uko zingana mu gihugu cya Ukraine. Ati se uribaza ko bashyigikiye ko iyi ntambara yarangira? Ati abazungu ntabwo ari abana beza, barimo barakomeza konyegeza umuriro kugira ngo Ukraine ikomeze igume mu ntambara ihure n'ibibazo, kandi bakabaye bafite umuti urambye wo kuba bashobora kugira inama perezida wa Ukraine akagira ibyo yumvikana n'Uburusiya kugira ngo iyi ntambara ihagarike. Ati nyamara abazungu bo barakomeza bongezamo umuriro, bohereza intwaro, bazohereza buri kanya. Ati reka mbabwire nuko byinshi tutabishira mu itangazamakuru. Ati twafashe ingabo nyinshi z'Abongereza dufata n'iz'Abanyamerika muri kiriya gice cya Mariupol. Atari kukibaza ikintu cyabavanye iwabo bakaza baje muri ino ntambara ya Ukraine kikakuyobera. Ati twarabafashe nuko tutashatse kubashira mu itangazamakuru, atari ko twarabafashe, bamwe n'abakomando, abandi bafite amapeti n'abasuriyetona n'abaretona. Ati turabafite, ariko kandi uribaza ni iki kintu bagamije gukomeza baza kwenyegeza umuriro muri Ukraine kugira ngo ikomeze irwane n'Uburusiya. Atari ko kandi amagambo ya minisitiri w'ingabo nababwiye, ari we watangazaga ibi ngibi. Aravuga ati genda shaka mbabwire, nimwe abasirikare bose bamaze koherezwa hano muri iki gihugu cya Ukraine b'abanyamahanga, turabizi neza n'abasirikare 6,000, ariko nanone imiryango yabo yabohereje ndetse n'ibihugu baturutsemo. Ndababwiza ukuri ko nta muntu n'umwe uzigera usubira yari muzima. Uko baje hano tuzabarasa nk'uko turasa abandi. Ati bimbisubiyemo, uko baje ari 6,000 cyangwa no kurenga, nta n'umwe uzasubirayo ari muzima. Ngayo nguko aravuga ati nimukomeze mwohereza izo mbunda, muzoherezwe. Uko muzohereza natwe niko duhindura strategy y'intambara. Ati icyo twababwira cyo nuko tutazava muri Ukraine tutageze ku cyo dushaka. Ati nta munsi, nta tariki iteganyijwe nyayo yo kuvuga ngo duhagaritse urugamba. Ati turabona abazungu barirwa mu mahanga, barirwa ku Twitter, birirwa ku mateleviziyo, tubona abazungu ndetse n'ibindi bihugu ku mateleviziyo no ku Twitter barimo bavuga ngo twateye Ukraine tuzi ko tugiye kuyikubita mu minsi 2 cyangwa 3 tukaba turatashye. Ibyo twigeze tubitangariza ku mateleviziyo cyangwa tubabwira ngo mu cyumweru cyangwa mu minsi 3 tuzaba tumaze gutsinda
Ukraine ntabyo twatangaje, ariko kandi kubera iki bumva ko dufite iminsi nyayo igomba kuba turangije iyi ntambara. Ati nushaka uwo mwaka ibikoresho turabifite n'abasirikari turabafite, ariko Ukraine tuzayicungura noneho abaturage babeho neza. Ngayo nguko, ayo ni amagambo akakaye cyane minisitiri w'ingabo w'Uburusiya yatangaje muri kino gitondo, arimo asobanura neza uko gahunda imeze y'intambara ndetse iri muri kino cyumweru, ariko anavuga ko bibice Luhansk na Donetsk ko bagiye kuba babihayemo agahenge ko kugira ngo abaturage barimo bose babanze barebe ukuntu bava muri ibyo bice, noneho bareba ahandi hantu baba bahungiye, ngo bakimara kuhava nibwo bazasobanukirwa neza Umurusiya icyo ari cyo. Ati ntabwo baradusobanukirwa neza, ati n'ubu ngubu turwana nabo tugenda duhagarikamo kubera imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu, kandi mwibuke ko tuba tunagomba kubahiriza amategeko agenga intambara. Ati naho ubundi nibatugirire vuba bavemo, noneho ubundi rwambikane turebe ko hano hantu hose tutazahafata. Ikindi yasoje avuga ko mu bice bikirimo intambara byo bikomeje, ati kuko abaturage baho bo benshi bagiye bavamo. Ati niyo mpamvu noneho ubona binatwihutira cyane rimwe na rimwe kuba twafata imijyi itandukanye tuba turi gushaka. Ngayo nguko ni Vidi Frank, nk'uko bisanzwe nzajya nivugira ko nibereye hariya muri Ukraine imbona nkubone. Uwiteka akomeza bampera umugisha, gerageza ufate iyi video uyisharinge, noneho undi muntu nawe aze tubane hano muri aya makuru. Big up, Imana ibaha umugisha.